ndabashoje mbifuriza gukomeza kunogerwa n'ibiganiro bya BBC none ni kwa gatandatu tariki 27 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2024 uyu ni umwanya w'ikiganiro Info n'Imvano uyu munsi turavuga ku itegeko rishya ry'umuryango ryemerera umusore cyangwa inkumi wujuje imyaka 18 kuba yashyingirwa byemewe n'amategeko mu gihe agaragaje impamvu zumvikana ibariko ntibikuraho ko imyaka yemewe n'amategeko yo gushyingirwa mu Rwanda ari 21 nubwo bimeze gutyo ariko hari abasanga iri tegeko rizahura urubuga abasanganywe ingeso yo gusambanya abana bato ndetse rikazanadindiza imibereho y'urubyiruko mu gihe rwinjiye mu rushako hakiri kare gusa ariko hari n'abandi bashyigikiye iri tegeko bavuga ko rizakemura ibibazo nk'icy'abangavu baterwa inda zitateguwe bakarera abana bonyine kandi abazi bateye bifuzaga kubana nabo bakazitirwa n'amategeko muri iki kiganiro turajya mu bice bitandukanye by'igihugu duha ijambo benshi mu bifuje gutanga ibitekerezo kuri iki kibazo turavugana kandi n'umwe mu banyamategeko batanze ibitekerezo mu ihindurwa ry'itegeko ry'umuryango ikiganiro cyo kuri wa gatandatu mwagiteguriwe kandi murakigezwaho na Yves Bucyana BBC gahuza miryango igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8 Reka nongere mbahe ikaze muri iki kiganiro cyacu dutangirana n'inkuru y'umunyamakuru wacu Jean-Claude Mwambutsa yateguye kuri iri tegeko rishya ryemerera abafite imyaka 18 kuba basezerana ariko babanje kwerekana impamvu ziswe ko zumvikana Ndi mu karere ka Rubavu ku nkengero z'umugezi wa Sebeya aho nsanze abagore bahonda amabuye yo kubakisha muri rusange baragaragara nk'abakiri bato nubwo barimo abahetsa abana uwitwa Nyirasabimana yambwiye ko yashatse umugabo afite imyaka 17 ubu akaba amaze kubyara gatatu ku myaka 22 agize namubajije icyo atekereza kuri iri tegeko namubwira akagira ha akagira kugeza igihe imyaka izagerera imyaka mizima yo yashakira imyaka 23 24 gusa nakuvuga ati ngashatse akiri mutoya ni ibibintu kumanza yakura agashyira ubwenge kugi nta mukunzi ni umusore nawe nsanze hafi aho afite imyaka 21 babona wenda habayeho ngombwa ko wenda iyo myaka wenda yayagira mu rugo rwe wenda ariko akabyara ariko wenda ari mu rugo rwe wenda yizeye ko afite umugabo nakibonye kubera inda ziri kuvuka iki gihe ngiye mbona rwose ari byo gose iki gitekerezo kirasa n'icyo uyu mukobwa we wo mu murenge wa Rusiga wa karere ka Rulindo gusa we ntiyashimye ko muvuga amazina ndumva nyene wende iyo myaka byashoboka kuko nubundi urebye urubyiruko rw'iki gihe bashaka bakiri batoya bijya kugira nubundi umuntu abyaye nka kabiri kaba ngombwa ko nyine wenda niyo myaka 18 mbese nyine bamuhitegeko agashinga ugororwa Ku ruhande rw'ababyeyi naho ibitekerezo kuri ingingo biratandukanye hari abasanga imyaka 18 ari mikeya cyane ariko bakumva itegeko ryashyigikirwa mu gihe hari impamvu zikomeye zatanzwe uyu ni Teresford Munyabarenzi wo mu karere ka Rulindo n'umugore we nasanze mu murima bahinga arije bagira nk'irari ry'imibonano mpuzabitsi ugasanga ashobora kuba yatwita ari ngombwa nk'umwana w'umukobwa aramutse atwite gatwarinda iyo ni impanuka ashobora kuba yatuma yubaka kuri iyo myaka umwana akagenda agataha nka nijoro ibaratunaniye icyo gihe wajya kubona ukabona umwana aratwite ubwo ugize amahirwe akakubwira umuntu wayimuteye wenda bakaba barabyumvikanye ashaka kumutwara nge numva bamureka nk'uwo ngo wakashaka uyu mubyeyi wo mu karere ka Karongi wariko asanga itegeko Nubwo arishyigikiye ryaragombaga gutandukanya umwana w'umukobwa n'umuhungu yashaka ari umukobwa ariko ari umuhungu abakiri mutoya abakobwa ntago bagira imirimo myinshi yo kubavuma ubwo se nkaho umwana wawe w'umukobwa imyaka 18 umva w'umugabo wamuha umugabo kubera yuko abakobwa bari kwiyandarika cyane bakiri bato nyuma y'ibitekerezo by'abaturage naganiriye kandi n'impuguke mu bijyanye n'imyororokere Dr Anicetti Nzabonima mubaza uko we yumva iri tegeko birashoboka kuko ku iyo myaka koko ubuzima bwe bwiteguye kuba yabyara akarera umwana tukanongeraho ko buriya ibijyanye no kubaka urugo buryo bidasaba imyaka kuko turabibona ingo zubakwa zigakomera siza abantu bashatse bakuze imyaka sicyo kimenyetse umuntu yagenda avuga ngo
urugo ruzaba rwiza. Mujye asanga gushaka kare ari byiza, kurundi ruhande asanga ingaruka zitari nziza zishobora kuvuka mu gihe abantu baba batashoje bihagije. Buri abantu bagomba kwigishwa kugira ngo umve ko atari ugutegekwa gushyingirwa, ahubwo ko ari ukugira ngo igihe bibaye ngombwa umuntu abe yashyingirwa. Ariko ubundi burya ni byiza mu bijyanye no kurengera ubuzima ko umuntu atangira gukora imibonano mpuzabitsina akuze agashyingirwa, ari mukuru bishoboka cyangwa akabyara ageze ku myaka runaka, burya nibyo byiza. Kuba iri tegeko ribayeho ni kimwe, ariko ngo ntibyaba bihagije mu gihe ritaherekezwa n'izindi ngamba. Hari abasanga hakwiye uburyo bushya bwo kwigisha kugira ngo umwana agere ku myaka 18 yarakuze bihagije, kandi bakanasobanurirwa n'ibijyanye n'imyororokere. Urakoze cyane Mwambutsa. Nasuye igice cy'iburasirazuba bw'u Rwanda, abo twaganiriye bashyigikiye byimazeyo ko abujuje imyaka 18 bashyingirwa hatabayeho ko babisaba cyangwa gutanga impamvu izo arizo zose. Ndi mu murenge wa Rugarama mu karere ka Gatsibo, n'ahantu hari umubare munini w'abangavu bagiye baterwa inda zitateguwe, ndetse ndavugana n'abo bangavu, hanyuma mvugane n'ababyeyi babo cyane cyane ku byerekeranye n'iri tegeko ryo gushyingira, kwemererwa gushyingirwa cyangwa gushyingira ku myaka 18. Hari benshi batewe inda batarangiza no kuri iyo myaka. Ese iri tegeko rije kubafasha iki? Aba babyeyi nabo baratubwira ibitekerezo byabo icyo baryumvaho. Reka duhere ku mwangavu watewe inda akiri mutoya. Wabyaye ufite imyaka ingahe? Nitwa Muhawe n'Imana Rosiane, nabyeye mfite imyaka 17. Ubu ufite ingahe? Ubu mfite 20. Ubu no kuvuga ngo wakwemererwa gushyingirwa? Yego. Wabyakiriye ute wowe? Nge numva kuno bashyizeho ino myaka 18 numva nta kintu bitwaye, kuko n'ubundi abakobwa benshi bari kugeza iyo myaka 18, abenshi bafite abana, abandi bafite inda, ukabona nyine bafite ibibazo. Umuntu arabyara agafite iyo myaka ntibamwemerere kwiyandikisha umwana, bavuga ko akiri mutoya. Nkawe ntabwo wemerewe kumwandikisha? Yego, bamunyanditseho ngenyine, ntabwo bigeze bamwandika kuko twamubyaranye, kuko bavuga ngo ntabwo tubana. None se uwo mwamubyaranye mushobora kujya gusaba noneho gushyingirwa ko warengeje 18? Byakunda. Mubigeze he? Ntabwo turabiganira, ariko abyemeye twajyayo. Njyewe numva nta kintu bitwaye, ni byiza pe, bizafasha abakobwa benshi. Ese hano muri aka gace bireze ko abangavu baterwa inda? Ni benshi batewe inda munsi y'imyaka 18? Barahari. Barahari babyeyi bafite munsi y'iyo myaka n'abafite iyo myaka. Ubu se nubwo itegeko risohotse, ubu washinga urugo? Nyine barebye ko babonye n'ubundi ko. Oya, ihereho wowe utubwire uti jyewe nakubaka rwose. Narabyaye mbonye uwo turwubakana nakubaka. Ubwo nyine n'uwaguteye inda? Abyemeye nyine twabana. Birasaba ko kubyikwa byemera? Birasaba ko abyemera. Ubwo we afite imyaka ingahe? 22. Urugo rw'umukobwa w'imyaka 19 n'umugabo w'imyaka 22 urumva rwagera hehe? Wowe ukurikije ukureba ubuzima ukubayeho uko nawe abayeho, muramutse mwahuje nubwo nta kintu mwaba mufite mugahuza mukabishaka mwakubaka? Erega sije, ni wowe turi kureba, ni wowe turi kubaza. Twabanye tugahuza ibintu twabishaka twarwubaka. None urumva itegeko rishya rije kukurengera gute nkawe watewe inda utarageza no kuri iyo myaka 18? Niba ari byemewe tuhita tugira ubwo burenganzira bwo kwiyandikishaho abana bacu, tugira uburenganzira bwo kuba twashaka, atari ukuvuga ngo bamuteyenge inda ngo afite imyaka 18 ngo baramufunze. Urumva nta bihano ahubwo yahabwa? Ibihano kuko yaguteye inda utaruzuza n'imyaka. None se n'ubundi ko baba bagize gutyo bakamufunga, ugakomeza ukiyepfaho ku mwana wenyine? Nge ntabwo nzi uko mbyumva. Baturekanye ne? Batureka niba byemewe tukabana. Hari n'undi hano uratubwira uko witwa, hanyuma utubwire nawe uko ubyumva iryo tegeko uraryumva gute? Banyita Uwaje Neza Jeannette. Nanjye uko mbyumva, umuntu umukobwa arabyarira iwabo
afite imyaka mikeya kandi umugabo wenda naba ashaka kuba yanagufasha ushobora kuvuga ati abyemeye mwashinga urugo mukarera uwo mwana kandi no wowe ihereho yarabyemeye uwaguteye na arabyemera ko yaguteye kubyemera arabyemera ariko nago yavuga ati wenda ngo mubane simbizi niba yabyemera ariko nyine bikunze pe nge numva twabana tukarera uwo mwana twese tukamugiraho uburenganzira nyine nk'ababyeyi wowe wabyaye ufite imyaka ingahe natwe nafite 18 ni ukuvuga ngo nubundi iri tegeko rishya rwose hari hageze yuko wakwemererwa gushyingirwa yego byaba ari byiza cyane nyine n'abana bacu nyine tubyara bakabona uburenganzira ku babyeyi bombi ubu se nta burenganzira papa wamufiteho burenganzira amufiteho ni ukumutangira mituweli yonyine gusa naho ubundi nta burenganzira amufiteho ku mwana nyanditseho ariko nyine byaba ari byiza cyane bibaye iryo tegeko ryaje nyine byaba ari byiza cyane twese tugahurizaho tukarera umwana ubu nirimara gusohoka uzahita ujya ku murenge ujye kubaza uko wabigenza kugira ngo na se amwandikweho cyangwa se unashyingirwe ego ngomba kujya nanjye nkabibaza nkumva iryo tegeko ryaje yuko ari ngombwa nyine kuba umwana yajya no kurisa ese ubuyu afite imyaka ingahe afite umwaka n'ukwezi reka mvugane n'abamama noneho wowe witwa nde nitwa Mukamana Claudine Mukamana Claudine ngusanze hano nawe muri uyu muryango uratubwira kuri iri tegeko ufite umukobwa watewe inda itateganyijwe ya ntabwo mufite ariko ndabahagarariye aba bana baterwa inda zidateganijwe ni ukuvuga rero iri tegeko nkurikije uko mbibona byaba ari byiza kuko nkurikije ukuntu mbibona abana baratwara inda ari bato cyane kuko baranayizitwara no mu myaka 14 wareba umwana w'imyaka 14 ajya kugera muri 18 yatifasha abayabyaye kabiri noneho ahubwo bayigabanye bayivane kuri 18 iyo kwemererwa gushyingirwa oya nyine nkurikije uko mbibona myibuze muri 18 umwana w'umukobwa yemerewe gushinga urugo noneho bitewe n'impamvu n'ababyeyi tukabashyigikira akabazi ngo ni umugore wubatse urugo n'umugabo we babanye inshingano z'urugo si ukwangwa n'abana bakiri mu rugo hari icyo byadufasha byagabanye izinda kuko no byazigabanya gute buriye urabona nk'ubu umukobwa w'imyaka 18 yemerewe gushyingirwa nta gishyika bafite nk'ubu buretewe n'uko bitaremerwa niyo muhuye afite uwo bakunda nashaka kubihisha muri kwa kubihisha niho habyari ingorane ariko iyo azi ngo ari mu mwanya umwemerera icyo gikarimo ashobora gukundana na mugenzi we w'umuhungu bakaganira ibijyanye no gushinga urugo kuko n'ababyeyi bazabishyigikira bigatuma abo bana bubaka urugo kuko ya myaka yabo bibemereye natwe tukabashyigikira nk'ababyeyi kwa gutwita inda yo mu rugo ubwo urumva byagenda hari icyo bigabanyaho bikatugabanya abo bana barerwa n'umubyeyi umwe ikindi bifasha abana nk'ubu umwana iyo amaze kubyara umugabane munini umukobwa asa n'uwipfaho nubwo umuhungu hari icyo yafasha ariko ni gake gashoboka ariko ari umugabo n'umugore bari mu rugo wabona ko ari umuryango wubakitse rero iryo tegeko ni ryiza rwose ngenda rishyigikiye ariko urumva kuri imyaka 18 no kujya kubisaba kubera impamvu runaka ubwo urabihuza gute impamvu runaka nuko aba yatwaye inda cyangwa njyeyo impamvu mbona nibura iri tegeko ryakabaye ryemezwa ni uburyo nk'ubu nko mu karere kacu umugabane munini abana barabyara pe barabyara abakobwa bacu 14 15 17 ariko 18 abaye ari umuntu washyingirwa byajya bidufasha kurera aba bana badafite ababyeyi kuko aba bana baravuka bakavukira muri sosiyete niburi nk'umubyeyi umufite ufite abakobwa babiri batatu ugasanga bose babyaye ariko ari umwana uri mu muryango we wamushyigikira nk'umubyeyi nk'uko n'ababyeyi bacu badushyigikiye bikadufasha kubaka umuryango nyarwanda udafite abana abakenshi bakunda kuvamo inzererezi iyo bigenze bityo ariko nibura icyo kibazo cyagabanuka reka mvuge n'uyu mumama witwa nde wowe ufite ibihe bitekerezo babanza utubwire amazina yawe nitwa Mukamuri Godafroza ndumva nanjye narishyigikira impamvu nuko abana bireze hano iburasirazuba niba wenda ari ubushyuhe bwinshi buhari niba ntabwo natwe tubisobanukiye bireza abana barabyara ari batoya ariko
haramutse habayeho iyo mpamvu y'abana gutera inda bagateranya inda bakiri batoya bataragira ya myaka 21 yari yemewe. Ubwo icyiza nuko numva ya myaka igeze 18 hakaba abana bateranya inda zitateganijwe, kuko wa mwana yaba yemerewe gushyingirwa byemewe n'itegeko. N'umuryango b'abana bavukamo ntabwo wabyanga. Noneho babangafu n'ibikintu bizabagirira akamaro ya myaka 17 nayegera akajya muko gukundana, azihangana avuga ati 18 nzaba nemerewe gushyingirwa ndamutse ngize ikibazo cyo gutwara yandi idateganijwe bitume cyangwa bisabye bitume nawe agerageza yifate. Ariko 21 hari nayo yababeraga myinshi. Rero ni kuko imyaka yigiye imbere abaye ari impamvu yasaba gusezerana afite 18 bikemerwa hari impamvu, ndumva byaba byiza kurushaho babakobwa nabo bajya bihanganira ya myaka, kuko abenshi bakunze kuzitwara hagati ya 17 na 18. Ni ukuvuga ngo kuba itegeko ryemerera imyaka 21 utiriwe ubisaba, hagati y'iyo myaka na 18 rwose murumva harabo itegeko ryapfukiranye, nk'uwatwaye inda ku myaka 20 tuvuge yarashoboraga kuba yashyingirwa, cyangwa se ubu agitegereje yuko ageze 21 kugira ngo yemerwe mu murenge. Yego, hari abana nigeze kumva baganira bari bafite imyaka 19, urumva ko bari batoya, ndabumva nge ntibari banyumvise bari bambonye, numva umwe arabwira undi ngo erega ndagumiwe, kandi bari batarageza ya myaka 21. Ariko noneho bibaye 18 ya 19 abana biyumvishaga ko yagumiwe, niba atiga nta n'ikindi kintu kiri kumutangira gushaka, we yabaga yumva ko yakuze akumva yagira 19 akumva yagumiwe. Ariko noneho abaye agize 18 19 akagira ya mpamvu ya mpanuka y'inda zo gufata inda zidateganijwe bimubayeho, yasaba akasezeranwa n'amategeko ku buryo bwemewe. Hari n'uyitwara afite imyaka 19 20, hanyuma uwari kumurongora wenda bigasaba ko ategereza nyine imyaka 21, cyangwa se akaba yakwibonera n'undi mugabo ariko bisaba ko ategereza 21. Murumva ari imbogamizi? Ni imbogamizi. Imyaka 21 ni myinshi nkurikije igihe tugezemo. Ni ukuvuga ngo umwana w'umukobwa wenda abyara imyaka 19, umusore wamuteye inda nawe ari mu myaka 22 23. Nukuri abo bantu rwose bemerewe gushinga urugo bakarera uwo mwana bukaba umuryango. Ntibabe wa mwana ukikururana n'ababyeyi, umukobwa urumviya aramutse akiri iwabo, iwabo bafite inshingano zo kumurera nk'umwana bakarera n'uwo yabyaye. Ariko itegeko riramutse rwose rimwemerera agashyingirwa kubaka urugo we n'umugabo we, nta kibazo babasha kurera uwo muryango wabo, baba bakuze. Kuri iki gihe tugezemo 19 20 bo barakuze rwose, nta n'ikimwe nta mbogamizi mbona kuri bo. Ubwo rero ku myaka 18 bitewe n'impamvu gusezeranya umwana byakemera hari impamvu yagaragaye. Ese mwibaza ko hari n'abasore barambirwa gutegereza imyaka 21 kuba yatwara uwo yateye inda kumutwara mu murenge akandikwa? N'abasore bararambirwa akabona wa wundi yateye inda kumushaka ntibyemewe, ahubwo wenda yagarukayo no kugira ngo bongere bakoreye ya mibonano mpuzabitsina kandi bataremeranwa kubana, wa mukobwa nawe kubera ko azi ingorane yabigiriyemo akabyanga, ahubwo bigatuma byabyara ingorane yuko wa musore ajya gushaka abandi, ugasanga agize abagore 2 3 kandi akiri umwana. Ariko abaye yaremerewe gusezerana na wa wundi bakagaragaza impamvu wenda ko bateranye inda leta ikabemerera kubasezerana bakabaye barashyingiwe, ariko noneho wa mukobwa aramwangiye kandi bari nk'umugore n'umugabo kuko babyaranye, ariko wa mukobwa yamwangiye, wa muhungu agiye hanze ashatse undi mugore wo kumukemurira ibibazo, ugasanga agize abagore 2 3 wera naho hateye inda agize abana 3 ku ruhande, ariko babaye barabanye yakabaye afite wa mugore umwe wemewe n'amategeko, yewe bagakomeza bakanabyarana na ba babyeyi
bakabafasha bakubaka urugo kuko baba bakiri abana, bakabatera inkunga bakubaka urugo rugakomera, bakagira umuryango wabo. Aho kugira ngo umusore abe yarabyaye ari iwabo, umubyeyi afite ingorane yo kurera wa mwana yabyaye, afite ingorane yo kurera wa mwuzukuru, kandi yakabaye ari mu rugo rwe n'umugabo we uko babyaranye. Ndumva itegeko rwose habaye hari impamvu berekana yo gusezeranya umukobwa w'imyaka 18 ryaba ari ryiza cyane. Hari icyo byagabanyiriza ababyeyi ku mvune zo kurera abana bafite iyo myaka igeze ku myaka 18 ndetse nabo babyaye. Ndumva ababyeyi twaba natwe dufite inyungu cyane. BBC gahuza miryango ibukavu ni kuri FM 102 n'ibice bibiri. Mu gice cy'amajyepfo y'u Rwanda naho hari abifuje kuganira na BBC ngo batange ibitekerezo byabo. Naganiriye n'abaturage bo mu karere ka Nyanza. Impamvu ntabyemera, urugo ruravuna. Iyo umwana rushaga, iyo umwana ashatse kubaka akiri mutoya, ntabwo imiruho y'urugo iyo yinjiyemo iramuvuna, yamara kumuvuna akicuza impamvu yashatse akiri muto. Umuntu akwiye gushyingirwa byibura afite iya myaka 21, kuko nibwo bakuze. 21 rero uyu muntu abakuze no mu bitekerezo, abakuze ku mubiri, akuze no mu bitekerezo. We gushyingirwa si ikibazo, kuko uyu nguyu abasha no kwihanganira bimwe mu bibazo ahora nabyo mu rugo, kuko aba yamenye ko akuze agiye kubaka bishaka. Naho wa 18 hari igihe bamugwiririye, ntabwo aribyo bahisemo, abona bije gusa gutyo. Hari nk'igihe nk'abantu bahura n'ibibazo akaba yaterwa inda akiri mutoya, aho ngaho nyine agize amahirwe tutitaye ngo afite imyaka ingahe, ashobora kuba yashyingirwa. Ngiye nuko nk'uko naba mbyumva, ku ruhare rwanjye nk'umuntu ufite imyaka 18 ntabwo aba yabasha kubaka urugo neza, kubera yuko abakiri umwana mu mutwe haba hari ibintu aba abona akabona ubwa mbere abibonye, abatara umutwe nyine ubutarabasha kwakira ibibazo byinshi cyane. Kuko hari nk'igihe yabona nko mu rugo aba yifuza nyine kuba yakibera nko mu buzima bwiza, ariko nanone ageze nko mu rugo bikaba bibaye bibi, akabona ibitangiye kumucanga, ashobora kwiheba agatangira kugira ubwoba nyine, ntabwo ameze nk'umuntu mukuru ufite imyaka yo gushaka. Ngiye ku ruhande rwanjye kuba ntashyingira umwana afite imyaka 18. Impamvu ya mbere ni iyi ngiyi: umwana w'imyaka 18 aba afite inama nyinshi umubyeyi aba agomba kumugira, nanjye mba ntarasoza kumurera neza ngo abe yakakira ko umuntu ugiye gushaka hari inama babanza kumugira. Rero umwana w'imyaka 18 ni ibintu uba utaratangira kumubwira byose, hari ababona nyine ibintu akabona abawe abareba ibintu biri hafi iwe ntabwo areba ibintu biri kure. Umwana w'imyaka 18 atekereza hafi cyane, ntabwo ramushyingira ari uwayo. Ewe mbona bidakwiye ku bwanjye, ariko kubera ko imyaka 18 abana benshi baba banakiga, abakiga byarareye ukuntu umuntu azafatanya ubuzima bwo kwiga no kwita ku muryango no ku rugo bigakunda. Abatakiga nabo baba bakiri bato pe, imyaka 18 abakiri mutoya. Imyaka 18 ni ukuvuga ngo buriya uko imyaka yisunika ni nako ibitekerezo biba byisunika. Umwana w'imyaka 18 mbona ari mutoya. Ngewe ku bwanjye imyaka 18 sinamushyingira, ariko nanone bitewe n'uwo mwana abinsabye ukumva ko bimurimo. Ariko atari ukuvuga ngo nagahato ngo umwana agize imyaka 18 ngo yakuze ngiye sinamushyingira. Nanaganiriye na Pamela Mudakikwa, inzobere mu itumanaho n'umwe mu mpirimbanyi n'abavuga rikijyana baharanira ko ijwi ry'abagore n'abakobwa ryumvikana. Umva ibitekerezo bye kuri iri tegeko. Hariho ingingo ivuga ngo kubera impamvu, haba hashobora kubaho impamvu zatuma umuntu ufite imyaka 18 asaba kwemererwa gushyingirwa kuri iyo myaka. Izo mpamvu ni kimwe mu bintu nyine byateje polemike, byateje impaka zitandukanye. Kuri jyewe numva bitarasobanuwe neza bihagije, kuko buriya iyo ikintu cyasobanuwe bihagije uko bikwiye, n'amahirwe yo kujyaho impaka nyinshi aragenda agabanuka.
ariko tukira aho ngaho kuri jyewe numva nubwo abantu bavuga bati kuba byashyitwandikwa gutyo mu itegeko ntabwo bisobanuye ko tubwiye abantu bose bafite imyaka 18 ngo nibajye gushyingirwa, ariko kuri jyewe ikintu cyemewe n'itegeko umuntu yagikoresha biba bibaye uburenganzira bwe, afite iyo myaka 18 akaba afite izo mpamvu nyine bavuze zakwemerwa, byanze bikunze iryo tegeko agomba kuribyaza umusaruro. Tubaye tutifuza ko abana bafite imyaka 18 tubajyana muri iyo nzira y'urushako kujya gutangiza umuryango, kuri jyewe numva atari ibintu umuntu yihutira. Tujya tukunda kuvuga ngo abana 18 aba yakuze abatakira umwana, yego, ariko kubaka urugo ni umushinga umuntu atekerezaho, ni umushinga usaba ubukure, kuba umuntu ari mukuru, kuba umuntu afite ubushobozi bwo gufata ibyemezo, kuba umuntu afite ubushobozi bwo gukemura amakimbirane, kuba umuntu hari ubushobozi runaka afite. Reka tubanze, reka njyewe ku gitenge cyanjye maze nibaze ngo umwana w'imyaka 18 aba ari hehe mu buzima busanzwe, aba ari hehe? Ariko ubwo turavuga umukobwa n'umuhungu, kuko nekeza ko uyu mushinga w'itegeko ntabwo wigeze uvuga igitsina cy'uwo mwana kuri kugeza ubu. Nibyo njyanye nakubwiraga ngo hariho wenda amakuru dushobora kuba tutarabonye ahagije, ariko yaba umuhungu yaba umukobwa ku myaka 18 aba ari hehe mu bijyanye no kwiga, abagize mu wakangabe abageze he? Ese ahantu ageze niho twifuriza umwana w'umunyarwanda kuvuga ngo ubaye ugeze aha rwose mwana wacu w'umunyarwanda wakubaka urugo, cyangwa twifuriza abana bacu ko biga bakaminuza bakabona degree zose bakeneye kubona bakiga iyo myuga bakubaka ubushobozi mu buryo bw'ubumenyi bwa wundi buzatuma bakora imirimo ndetse bakaba bashobora no kuyihangira. Ubwo niba ngeze mu murimo ngeze no mucyo yinjiza mu rugo, kuko urugo ntabwo ari urukundo gusa, shishusho turakundana turarebana kana ko mujisho, ni ukubana no kubaka ubuzima, tukamenya ngo turabaho gute, turarya iki, turambara iki, turubaka hehe, turagura ibi nibi, turiteza imbere muri ubu buryo. Ese uyu mwana afite ubwo bushobozi? Bo nimvuga umwana ntabwo ndi kuvuga 17 gusubiza hasi, ndi kuvuga uyu muntu w'imyaka 18 ubwo bushobozi arabufite. Ntabwo ari ihame ko wa 21 abufite cyangwa 25, ariko reka tubirebe muri ubwo buryo busa naho ari rusange. Twibaze ngo njye wari umwana wanjye ufite imyaka 18 yaba ahagaze hehe, yaba afite ubushobozi bungana cyangwa kujya mu rugo? Navuga ni rero nk'ubu ngubu impamvu jyewe numvise ni impamvu cyane cyane kwanza kugeza ubu numvise imwe yuko hari igihe umwana w'imyaka 10 umukobwa w'imyaka 18 aba yatwaye inda, noneho bakavuga bati niba yatewe inda n'umugabo umukunda cyangwa umusore kuki tutabemerera ngo bajye kubana aho kugira ngo uwo mwana asigare aho wenda ajye kubyarira mu rugo wenda adafite ubushobozi, bati kuki tutamwemerera kujya kubana n'uwo mugabo kugira ngo na wa mwana avukire mu muryango ufite umupapa n'umumama ngo ashobore no kuba yabona mituelle de santé, ibintu mbese nk'ibyo nyine ubona bisa n'uburenganzira ku itegeko. Ariko nkavuga none se icyo nicyo gisubizo tuboneye cya kibazo cyo gutwita umuntu akiri mutoya? Wenda simvuze ngo iyo ndayayitewe afite 17 none aje gusaba gushyingirwa nyuma y'umwaka cyangwa se yagejeje 18, ibyo byo ni urundi rubanza. Ubwo ni urundi rubanza rundi, ariko niba impamvu itumye abo bantu babana ari uko batwise, ari ukubera ABCD, deja kuri jye urugo rutangiye nabi, uwo muryango dushaka kubaka muri ubwo buryo tuwutangiye nabi, tuwutangiye abantu batiteguye ntabwo bazi ibintu bagiyemo, kandi ubu ngubu kubera guhangana n'imibare y'agatanya n'ayigenda izamuka cyane, simbona ko iki ngiki ari igisubizo, kuko twakabaye dushyira imbaraga mu gutegura abana, kubategura kuzaba abagabo n'abagore beza ejo hazaza, tugafata wa mwanya wo kubigisha, urabona imbere ya hamwe bajya gusinya muri komine, ntago hariya ntibahigira, aho bakigiye ni mu muryango, ni mu madini n'wenda n'amatorero, nabyo bakabiha umwanya uhagije. None kuri 18 nta wamuteguye, nta kintu na kimwe, ariko kubera ko yatwaye inda igisubizo tukigize gushaka umugabo kugira ngo babane, kugira ngo njye mbona hagakwiye kuba hashyirwaho ubundi buryo ariko bushingiye ku muryango, bwo kuvuga ngo muryango mufate izo nshingano, umwana wanyu aratwise mufate inshingano zo kumurera, nibiba ngombwa n'ibijyanye na mituelle de santé, niba ari amategeko abigenga
bemere ko uwo mwana uwo wa 18 n'umwana we bandikwa ku muryango umuryango komeza umwiteho kugeza igihe azagira ya maturite yo kuba yajya mu rugo ariko ibyo kuvuga ngo aratwise tumwohereje kubona n'umugabo mu byukuri jewe numva atari cyo cyerekezo twifuriza abana b'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi hari ibyo wakomojeho by'amashuri none umuntu ashyingiwe ku myaka 18 yabyisabiye ubwe ntabwo yagera mu rugo ngo akomeze kwiga yageze mu rugo n'ubundi ntacyamunanira ariko sinumva impamvu ntabwo ndi kumva ikintu cyatuma umuntu afata icyemezo cyo gutangiza umushinga hari indi mishinga itararangira sibyo buriya mu rugo umwana kiri umwana mu rugo wa muryango we ashobora kuba wenda adafite n'ababyeyi bamubyara mu nda ariko afite umuryango mugari yabyaye bakakomeza bakamwitaho bakamurera nk'umwana apana nk'umwana wenda mutoya w'igitambambuga ariko bakamuha ubufasha bushobora gutuma bakamufasha wa mwana kuko urumva najya ku ishuri twavuze ko umwana yiga mu kangahe wenda cyari muri secondaire niba yize neza cyane ashobora kuba atangiye wa mbere wa kaminuza ngaho mbwira nawe abantu barimo kumva ikiganiro nonaha niba harimo abubatse urugo bazi imvune iri mu kuba ufite urugo ufite ishuri ufite umwana ubwo ibyo akazi byo tubaye tubiretse no kuvuga ngo najya muri ibyo umugabo azahagarara ku bintu byose sinzi niba turimo kumva iyo pressure turi gushyira kuri izo ngo z'abantu b'imyaka 18 ntabwo ibi bisobanuye ko bashyingiwe bafite 25 aribo bubatse ingo zikomeye cyangwa nziza ariko jyewe nemera ko hari ikigero cy'ubukure hari maturite runaka umuntu aba akeneye kugira ngo yubake urugo ruzanakomere twizere ko mu myaka 10 ubu hari abazavuga ngo kera ngo baba mama wacu bubatse bafite 18 cyangwa munsi yayo ariko ibihe byarahindutse kera si ubu so rero nkavuga nti se kuki dushyiriwe umugogoro ku mwana twamuretse mu nshingano zose agomba gukora harimo no kwiga harimo no gushaka ubuzima kugira ngo yubake rwa rugo yatangije twamuretse akabanza agakiranuka na bimwe tukamufasha nk'umuryango leta nayo ikabidufashamo akabona iyo support yose akabona iyo mituweli akabona iki ariko bikaguma mu muryango ko sinshaka nanone ko tubyegega kuri leta kugira ngo abana bose tutababwira ngo rimuze mu byare nyamuneka leta izabishyirira mituweli leta izabitaho nuvuga ngo hari ikibazo dukeneye gukemurira mu muryango mbere yuko dutangira kubaka ingo z'abantu bafite imyaka 18 reka tureke abana babanze bige arangize umushinga umwe wo kwiga aragire ni ubwo bushobozi bwo kuba yavuga ati ndarangije kwiga none afite ubumenyi runaka bwatuma nihangira umurimo nkamenya ngo ndaguze uwo muceri wa mwana muguri ayo mata ahubundi ntabwo ibi bintu simbona ko bihura neza n'icyerekezo twebwe ubwacu turimo kureba muri 2050 aho twifuriza urubyiruko rwacu aho twifuriza abana bacu mbona bidahura ariko Pamela hano baravuga ngo si hame ko ari 18 cyangwa itegeko ntabwo ryagiye ku myaka 18 ni kuba bisabye abasabye ko bashyingirwa bashyingira ku myaka 18 babisabye kuko bashobora kubisaba bakanabyangirwa bazabisaba kandi n'ikimenyimenyi rero cyuko harimo akabazo nuko hatabaye tuvuge impamvu yo gutwita ari mu bihe bisanzwe ntago umusore yakabaye ajya gusaba ngo ni mu mpuye umukobwa w'imyaka 18 ntwa ngo hari impamvu ikomeye ibayemo bivuze ngo mu bisanzwe ubundi ntago byakabaye ari byo sibyo iyo biba bityo bari kuba babiretse bakavuga bati dushyigirwe ku myaka 18 ariko bisobanuye ko n'ubundi ku myaka 18 ntabwo ari ibintu bisanzwe ntabwo ari ibintu biri normal ashobora kuba wenda ayisanze nta babyeyi afite nta muryango afite ariko ageze ku myaka 18 ariko hakaba hajemo ya mpamvu yo gutwita oya singo impamvu itajemo urumva umuntu atabyemererwa hari icyo bitwaye ni ubwo tugiye gutangiriraho gusubiraho twatangiriye ni ukuvuga icyo dukeneye gukora gutekerezaho ngubu dukwiye kubanza kwikuramo yuko ikibazo cy'ubupfubyi ikibazo cy'ubukene ikibazo cyo gutwita kare kuko imbura gihe wenda twavuga ariko ari munsi ya 18 ikibazo cyo gutwita kare ntabwo ibyo bibazo byose igisubizo cyabyo ari ugushyingirwa ari ugutangira kubaka urugo no gutangira kubaka umuryango deje ubanze wumva ahantu uhagaze mu ruhande rw'intege nke ibyo bintu byose uhagazemo aho ngaho uracyari mu ntege nke wari ukeneye rero ko abagize umuryango mugari niba atari umuryango wawe w'amaraso bagufasha bakakubakira ubwo bushobozi
ntago gyewe vraiment mbona ko igisubizo cy'ibyo bintu byose tuvuzeho ahubwo ngo none ugende ushyigirwe ibibazo byawe byose birakemutse ugende ushyigirwe ikibazo cyawe cyo kutafite ababyeyi kirakemutse ubonye ntabwo umugabo umugiye gushaka nari umubyeyi wawe tutazanabwira abana bakobwa ngo niba rero ufite ikibazo cyo kutagira ababyeyi ubwo ugende ushaka ntabwo umugabo umugiye gushaka na ari papa wawe n'umugabo ugiye ufite inshingano utwaye nawe hari inshingano zanye kugira ngo mubake urugo ahubwo ikibazo urakuze bihagije ku buryo kwanzura nazize hari umuntu wazikubwiye hari umuntu waziguteguriye uri tayari ese wundi byo warukiye kubukora muri iyo myaka urabikoze yega niho wandi ugera ugasanga abantu bamaze imyaka 3-5 mu rugo ibintu birananiranye kubera ko hari ibintu bitarimo guhura hari ukuri k'ubuzima kurimo kumugaruka kw'ibintu ntabwo nshaka kuvuga rero turudaje ariko ari ibintu yasimbutse ari inzego nyinshi zahiriye mwaho hagati rero nge numva dukwiye kurera abana bacu tubatoza ko hari priority hari ibintu by'ingenzi byihutirwa nibige baminuze n'icyo tubifuriza bagira ubumenyi bagira ubushobozi bwo gukora kwikorera biyubake hanyuma batangira gutekereza umuryango avuga ati ubu ndi tayari kuba nabana n'umuntu tutavukanye tutakuranye tudahuza imico ariko tukagira icyerekezo kimwe tukubaka tukamenya ko tugiye kubyarira igihugu no kukirerera abana bacu bakakura bafite vision ingana gutyo aho kugira ngo bavuge ngo ndatwite kandi mugabo wanteye inda turakundana na cyose tufanye ari tugende kwa meya cyangwa kwa gitifu tubimusabe badushyingire birangire sibyo ibyo kuvuga rero ngo ntabwo koko bibaye itegeko ngo umwana wese wa 18 najye gushyingirwa sibyo ariko kuba ari hari tuzaribyaza umusaruro rwose abana rwose mwitegure ko 18 bazaribyaza umusaruro ababyeyi bazabagatari kwitegeko rero bibemerera nta bintu byo kuza kudutera stress hano nimugende musabe umuyobozi mu nzego z'ibanze mumubwire ukuntu ibintu bimeze itegeko rero bibemerera mumubwire impamvu hanyuma muhabwe uruhushya mushyingirwa ibiganiro bya BBC gahuza miryango mukunda nk'amakuru imvo n'imvano urunana ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga ubu biraboneka kuri podcast jya kuri BBC gahuza akadomo.com maze ushake ahari podcast amakuru yose yuko podcast ikora nuko wayishyira muri telefone yawe byose urabihasanga haraho nabonye ku mbuga nkoranyambaga imirimbanyi ziharanira uburenganzira bw'abagore bamwe bandika ngo ubu hagiye kubaho nako ni gushyigikira uburaya ni kubibona nawe oya ntabwo ariko mbibona kuko ntabwo ari cyo cyerekezo cy'igihugu ntabwo ari zo ndangagaciro z'igihugu ntabwo igihugu cyavuga ngo tudahanze uburenganzira nta nubwo ndi kumva ahubwo naho bihurira ni nayo mpamvu nanavuze nti dushobora kuba turimo kubyumva gutya kubera ko hari amakuru runaka tudafite nkanavuga nti ni ingenzi cyane yego umushinga w'itegeko waremejwe ariko ni ingenzi cyane yuko ari abagize inteko ishinga amategeko bafite inshingano ku baturage yo kubigisha ariko ari na minisiteri ifite mu nshingano nayo ifite izo nshingano zo kwigisha abaturage noneho urumva niba haje n'igitekerezo kivuga gutyo aho ngaho hahita hakoreka ko harimo ikibazo mu makuru bimwe nahereyeho kare bivuze ngo rero yego birashoboka ko hari abantu baganirije ariko kuri jyewe mbona bitarageze aho byagomba kugera hose badusobanurire batubwire bati uyu mushinga w'itegeko waje kubera impamvu izi n'izi n'izi tubona ko igisubizo cyaba iki noneho abaturage bagira ijambo hanyuma duhuriremo hagati ariko iyo rije gutya kandi ari ibintu biri sensible urumva nk'umubyeyi ahita abyumva ko kare akavuga ati ye umwana wanjye imyaka 18 muri ya nibigenda gutyo nuko bizagenda none ugatangira kwibaza se ngiye ubwanjye ku myaka 18 harya narindi he narimeze nte byarimeze bite hari iyo biza kuba ngombwa ko njya kubana n'umugabo mba narabishoboye mba naramenye ntangirira hehe sibyo ukabyibaza muri ubwo buryo ariko nkavuga nti hakwiye kubaho ibiganiro hagati ya minisiteri hagati y'abagize inteko ishinga amategeko bikaba n'abaturage reka tukamenya ko inteko ishinga amategeko ari iyacu sibyo twemerewe kujyayo mu minsi runaka mu bihe runaka tukagenda tugatega amatwi tukumva tukarushaho gusobanukirwa kugira ngo nyine n'urwo rujijo rwose rushobora gutuma umuntu akora statement nk'iyo ngiyo rukavaho kuko amategeko ni ayacu kandi ni ayacu akora ku buzima bwacu bwa buri munsi noneho rero iryo ni irigenga abantu n'umuryango kandi umuryango ni ikintu gikomeye ni ikintu kiri sensible ni ikintu ni ryo shingiro nyine ry'igihugu cyose bisaba rero yuko tubyumva kimwe tukabigenderamo kimwe tukamenya ngo ntabwo baduhamagariye ngo twese ku myaka 18 tujye gushyingirwa ariko se izo mpamvu zemewe zo ni izihe
Ese koko izo mpamvu igisubizo cyazo ni ugushyingirwa no kubaka urugo, cyangwa hari izindi twashaka inzego zitandukanye tugashyira hamwe tukavuga tuti reka dushaka ikindi gisubizo, ariko kitari cyo kubanga tujye gutangiza umuryango ku bantu bafite imyaka 18 badafite n'iyindi maturite yose izatuma bashobora kubaka urugo rugakomera. Hari abakobwa benshi abangavu batewe inda zitateguwe cyangwa zitateganyijwe, akubwira ati jyewe wanteye inda nari mfite imyaka 20, hanyuma ariko itegeko rikambuza kujya mu murenge, rikatubuza ko tujya gusinya mu murenge, hanyuma nawe aza kubirambirwa nyine gutegereza imyaka 21 abivamo arigendera, none ubu sigaye genyine. Itegeko ry'imyaka 21 ryo gushyingirwa ryamukumiriye kuba yabana n'umugabo we mu rwego rwemewe n'amategeko, byo ntubona ko ari ikibazo? Ariko ntabwo ryakumiriye umugabo kuba yamuha umufasha ubufasha amugomba, sibyo? Erega ni ya myumvire nyine dufite naguteye inda ubwo bihwanye kubana, ibi byose jyewe binyereka ko ntabwo dufite ubumenyi n'imyumvire ihagije ku cyitwa urugo n'umuryango. Niba tukibona ko nyine kubona guteye inda bihwanye no kuzana mu rugo, kandi rega ibi turi kubivuga kubera ko yamuteye inda wenda ari umusore, ariko hari n'abaziterwa n'abagabo bubatse, ese bo bigenda bite? Bigenda gute aramutse yayitewe n'umugabo ufite? Niba ikibazo ari inda, nicyo njyewe ndi kuvuga, hagombye kuba hari indi mpamvu yumvikana. Ariko niba ikibazo ari uguterwa inda, ese wayitewe n'umuntu batari bubane, we biri bugende bite? None se uwayiguteye ashobora kukujyana no mu rugo akujyanye kubera ko agukunze, akujyanye kubera ko agufitemo umushinga w'uko muzabana mu kubaka urugo mugatera imbere mukarera abana mukarera igihugu, cyangwa ni uburyo nyine bwo kwirwanaho tugize ibibazo twagiye? Jyewe ndavuga nti rwose ni ukuri niba ari gushya turimo kubyumva, ntaho umuryango urimo kugana. Niba ari kuvuga ngo umuriro uratse twihishe mu rugo, ntaho umuryango urimo kugana pe. Noneho Pamela, wenda turebe ubwo imyaka n'ubundi yemewe ni 21 yo gushyingirwa, wumva yaguma kuri iyo atari ugushyiraho ngo ariko na 18 umuntu yabisaba bikaguma kuri 21? Mu byukuri mvugishije ukuri, mvugishije ukuri na kuri 21 vraiment umuntu aba akiri mutoya, ariko kubera ko tutari kugongera gusubira inyuma ngo tujye kwigira 23 cyangwa 25, kandi kubera ko abantu bakura mu buryo butandukanye bitewe n'ibintu banyuzemo cyangwa n'uburere bahawe cyangwa n'abantu bakuranye nabo, hari ibintu byinshi bishobora gutuma ugira gutyo ukabona umwana wa 18 ameze nk'ufite imyaka nka 30, sibyo? Ibyo bintu bigenda bibaho, ariko sibyo rusange, sibyo bintu tumenyereye. None rero nkavuga nti ahubwo ibi izindi mpamvu zishobora kubamo aho hagati twazijera gute nk'abantu bagize umuryango? Icyo kibazo nakubazaga, ese umwana waterwa inda n'umugabo utari bumutware kuko afite undi mugore, we tumufasha iki? Niba hari ubundi bufasha twamuha, kandi bukaba ari bwa bufasha butari bumusunikire mu ngeso mbi, kuko urabizi hari abana baterwa inda bakiri bato, ariko kubera support bahabwa akazabyara wa kabiri kugira ngo akomeze ajye guhabwa bwa bufasha, akabyara wa gatatu kugira ngo akomeze ajye guhabwa bwa bufasha. Ahubwo hari ibintu dukwiye gukemura hariya muri ziya system, tukavuga ngo turabigenza gute kugira ngo umwana watewe inda abone ubufasha? Kandi njye mbona ku responsibility z'umuryango hari ibintu byinshi byakiza, kuko turamutse duhaye inshingano umuryango tukawubwira ngo muryango uyu mwana nta gikoma azajya gufata ku murenge, nimwe muzamwimenyera. Njye ntekereza ko umuryango wazafata n'inshingano zo gutangira gusubira muri bwa burere bwo hasi bumwe bubabuza kujya muri izo ngeso zituma bashobora no guterwa inda hakiri kare bishobora. Kandi iyo tuvuga ubwo burere ntabwo njyewe mvuga abakobwa gusa, n'abahungu kuko nibo bazibatera n'abagabo. Rero umuryango nufata inshingano zo ngo umwana wanjye naramuka twese cyangwa naramuka ateye inda niba ari umuhungu, ninjye mubyeyi uzafata izo nshingano zo kumurera. Ninda mukamyuza nk'umubyeyi sinza nategeza ko bigeraho, kuko uzahora urwana uvuga ati nta murenge uzamumera igikoma, nta gitifu uzamumera mitiweli, n'ibyanjye. Ibyo bizatuma ababyeyi dusubira hari inyuma tuvuge ngo tumenye abana bacu barihe, barakora iki, bari kumwe n'abande, bagendera mu ngeso zihe, baba mu biki, biga bate, tutangire tubakurikirane hakiri kare, dutangire kutwumve ko bitureba.
noneho nidukora ako kazi bizagabanya ibyo byago byose twiriko twivurugutamo nidutangira guha umuryango inshingano ubwo bukangurambaga bukaba mu rugo bukareka kuba mu kigali bukaba mu rugo bukaba mu muryango bukaba mu muntu wese ufite inshingano ku mwana twajyaga tuvuga ngo fata umwana wese nk'uwawe buri mubyeyi aho harakavuga tujye umwana araramukagize icyaba n'injyuri bubibazwe n'injyuri bwikorera umutwaro wose nta kintu cyatuma umubyeyi adahaguruka ngo atangire kurinda umwana we uko abishoboye n'aba bana nditangira kubigisha hakiri kare akamenya ngo wa mukobwa uramukuteye inda nta mugabo uri bugutware ibyo kuvuga ngo nze ngo nantirinda zanjyana icyo nitubanza tukagikuraho kizakemura n'ibindi bivuze ngo rero jyewe ndabisubiramo simbona ko gutera umukobwa inda igisubizo ari kumujyana mu rugo simbona ko umukobwa utewe inda igisubizo ari ukusanga umugabo wayiguteye kuko ushobora no gusanga atari no muri pozisiyo yo kuba yanagutwara ubwo rero dusubira ahubwo inyuma duhere hasi tuvuge ngo ubu nibwo burere twifuza guha abana bacu aya niyo makuru twifuza kubaha kandi ari abahungu ari n'abakobwa ntabwo dushobora kurinda abakobwa gusa ejo bahure n'abahungu badafite amakuru usange nabyo bibaye ibibazo tubarerere hamwe tubahuburere hamwe hanyuma bige bakore biteze imbere hanyuma batekereze no ku muryango tube twizeye ngo nibura aba bana ujye wumva abantu bakoresha mvuga ngo washyingiwe ukuze bifite icyo bivuga washyingiwe uri umuntu uzi gufata ibyemezo washyingiwe uri umuntu uzi gushyira mu gaciro washyingiwe utari wa muntu haba akabazo n'uwo mwashakanye ukaburagiye cyangwa ukaburivumbuye cyangwa ukaburarize ari imyitwarire y'umwana iyo myitwarire y'umwana rero ntabwo yubaka urugo nabibutsaga ko iki kiganiro cy'imvo n'imvano mugikurikira kuri FM Igoma ni Bukavu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri Kisoro FM muri Uganda kuri Facebook ya BBC Gahuza no kuri internet kuri bbcgahuza.com hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro twandikire kuri info@bbc.co.uk Impuguke mu by'amategeko zanagize uruhare mu ishyirwaho ry'iri tegeko zo ziravuga ko ari rimwe mu mategeko yitondewe kandi akoze neza. Maître Louise Mukashema n'uwo mu muryango wa Legal Aid Forum. Ndagira ngo mbwire wenda badukurikiye yuko n'amategeko abiri bahuje aba rimwe. Hari itegeko rirebana n'ibijyanye n'imicungire y'umutungo w'abashakanye, impano n'izungura. Hari n'irindi tegeko ryarebaga ibijyanye n'umuryango. Rero byashyizwe hamwe urizajya ryitwa itegeko ry'umuryango rikubiyemo ibijyanye n'izungura, imicungire y'umutungo w'abashakanye, impano n'izungura n'ibijyanye n'imimerere y'abantu. Ubwo no gushaka no gushyingirwa byose birimo ibijyanye no gukora amasezerano yo gushyingirwa, gutandukana, ibijyanye no kwishingira abana cyangwa se kwishingira abandi bantu urukiko rwemeje yuko nta bushobozi bafite bwo kuba bakwikorera ibintu bitandukanye. Ngira ngo duhere kuri iri tegeko rya gushyingirwa no gushyingira gushaka se ku myaka 18. Mwebwe nk'abanyamategeko ubanza wenda ugira akantu dusobanuriraho ku cyahindutse ku itegeko ryari ririho. Ikintu kirimo gishya ni uko umuntu ashobora kuba yakwemererwa gukora amasezerano yo gushyingirwa ku myaka 18. Ariko nagira ngo wenda mvuge yuko ubundi mu Rwanda imyaka yemewe yo gushyingirwa ni 21. Ku myaka 18 rero ni irenga yobora. Yari irenga yobora ntabwo abantu be kujya bafata yuko gushyingirwa mu Rwanda ari imyaka 18. Ahubwo ni 21. Irenga yobora rikaba imyaka 18 bitewe n'impamvu. Bishatse kuvuga ikintu kuvuga ngo uzajyibona ko afite iyo myaka 18 ari ngombwa yuko akora amasezerano yo gushyingirwa hanyuma inzira azajya anyuramo azajya abanza yegera urwego umushinga amategeko yahaye ububasha abisabe asobanure n'impamvu. Muri uko gusobanura impamvu rero kugira ngo wenda benakureho na za mpungenge abantu bafite batabana n'abakobwa bagiye kujya baterwa inda ari bato, abana b'abakobwa bagiye kujya batakaza amashuri, wa muntu azajya asesengura ibyo bintu byose azajya avuga ati se ko ugiye kwinjira mu masezerano yo gushyingirwa, kuko buriya iyo ugiye gushyingirwa harimo hazamo n'inshingano, hari izindi nshingano ziyongera. Ibyo rero umuntu azajya abisesengura arebe ko wa muntu koko azanabishobora anarebe yuko koko cya cyemezo n'igifatwa kitazabangamira umwe mu burenganzira bwe cyangwa se bw'uwo mwana agiye kuba yanabyara niba atwite. Ikindi wenda nuko iri tegeko ryaje ni mu rwego rwo kugira ngo itegeko rirebe abantu bose.
mwumvise yuko na ministri ufite umuryango mu nshingano yagaragaje yuko hari abagiye babisaba inshuro nyinshi. Itegeko rero rihinduka kugira ngo rikemure cyangwa se risubize ibibazo biba byagaragajwe cyangwa se ibibazo biba byagaragajwe n'igice kimwe cy'abantu, kugira ngo itegeko ribereho abantu bose bo mu byiciro bitandukanye, ridafunga, rigomba rero kuba rifunguye. Ariko ikiriho cyiza nuko ntabwo ari ibintu bizajya byikora, ni ibintu umuntu azajya agira imyaka 18 mvako kuko agiye gushaka azajya bisaba, kandi buryo usaba ushobora gusaba ugahabwa cyangwa ntuhabwe. Mbere uko byari bimeze ntibyari bihari, ku myaka 18 ntabwo ashoboraga kwemererwa gukora amasezerano yo gushyingirwa. Ntabwo navuga ko byoroshye, buryo ikintu cyose bisaba kujya imbere y'urwego itegeko ryahaye ububasha ukajya kugisaba, nacyo kikaba gifite amabwiriza cyangwa se ibyo kigenderaho, ntabwo wavuga ko cyoroheje. Buriya ikintu cyoroheje ni ikintu ushobora kugenda ugahita ugenda bagahita bagikora nta bindi bintu bagusabye cyangwa se niyo babigusaba, ariko hari abazajya bagira ibyo bagusaba bagire n'ibyo basesengura, kugira ngo hatazabaho yuko za mpungenge dufite z'umwana w'umukobwa ushobora kuzagira ingaruka kuri icyo cyemezo, wenda abakina afite imitekerereze itarakura cyane kugira ngo amenye agaciro k'icyemezo afashe, wa muntu azajya ibyo byose abisesengura. Ntabwo rero navuga ko byorohejwe, kubera ko umuntu azasaba agira ibyo bamutegeka kwerekana na wa muntu anasuzuma na sesengure ashobora no kubimwima. Hari n'abibajije bakavuga bati se ku myaka 18 umuntu natwita ubwo ntazaba yarasambanye ari umwana. Umushinga amategeko yashyiraho amategeko ashyiraho icyo navuga nyirantarengwa. Muzi yuko umwana w'imyaka munsi y'imyaka 18 iyo uryamanye n'umwana uri munsi y'imyaka 18 urahanwa. Wa muntu rero usesengura ibyo bintu azajya bihoreba. Niba wa muntu acyuzuza imyaka 18 uyu munsi ejo akajya gusaba ko yemererwa gushyingirwa afite imyaka 18 amubwira ko atwite, ubwo urumva mu byazasesengura nabyo birimo. Aho hubwo harimo urubanza. Aho harimo urubanza rundi rwo guhana umuntu wakoze icyo cyaha cyo gusambanya umwana. Kuko bikunze kugaragara, Maître Louise, bikunze kugaragara ko benshi bajya gukora ubukwe harimo abatwite. Aho ngaho ho niho ngira ngo n'abarengera abavugira abadamu cyangwa abakobwa nabo bavuga bati aha hashobora kuzamo ubusambanyi. Aho ngaho niho nabamarira impungenge ko umuntu uzajya usuzuma ntabwo umuntu naza akamubwira ati ngenda asaba gusezerana ndanatwite hari ibyo azagomba nawe gusuzuma. Nk'umuntu uri musuzuma nk'umuntu z'amategeko ari agomba no kuzajya abaza ibyo bintu byose. Rero mu byo azajya asuzuma azajya areba amubwira ati se inda n'amezi angahe, amubwira ati n'amezi abiri, uje imyaka 18 ryari, nayujuje wenda hashize amezi atatu, ubwo urumva ntagashobora kumwemerera gushyingirwa ahubwo hazaba hatangiye indi dosiye. Ibyo rero abantu nabibamaraho impungenge ko nibagirira icyizere wa muntu umushinga amategeko azahubwo ubasha bwo gusuzuma ibyo bintu byose, nazajya asanga kuko habarabayeho icyaha. Ariko nanabwira abadukurikiye yuko ku myaka 18 uzaba yarabitangiye mbere yaha azabibazwa n'amategeko, nk'uko amategeko mpanabyaha cyangwa se ahana ibyaha harimo no gusambanya abana abiteganya. Aha rero ni ibintu byo kwitondera kuko n'amategeko biragomba gukurikizwa. Itegeko ry'umuryango ni itegeko rihana umuntu wakoze icyo cyaha cyo gusambanya umwana mu gihe koko bigaragaye yuko uwo mwana yasambanyijwe ari munsi y'imyaka 18. None ubwo ugereranyije twavuga tuti ahubwo hashobora kuvuka izindi manza abantu bagendeye ko ngo gushyingirwa umuntu ashobora kubisaba ku myaka 18. Abantu nibaza yuko itegeko ryasohotse hari inzego zibishinzwe kuba zamenyekanisha amategeko. Rero ni ngombwa yuko abantu iri tegeko nirisohoka bazarisobanukirwa. Niba risobanukirwa bazamenya yuko munsi y'umwana ufite munsi y'imyaka 18 ugomba kumukoraho. Ibyo bintu bagomba kubisobanukirwa. Numukoraho uzi neza ko kuri 18 azajya gushyingirwa amategeko azabikuryoza. Aha rero nibaza yuko abantu batagomba gusobanura ibijyanye n'iriya myaka 18 birengagije amategeko ahana ibijyanye n'umuntu wasambanyije umwana. Kubera ko hagati y'imyaka 17 na 18 buryo habamo igihe gito cyane. Ibyo rero ni ibintu byo kwitondera. Abantu nibatabyitondera hazavuka izindi manza ku buzaba we wari wese uzaba yabikoze. Ubundi mbere hari ingorane mwajyaga muhura nazo wenda mu nkiko zigendanye n'abashaka gushyingirwa cyangwa gushyingira ku myaka 21. Ubundi nta ngorane zari zihari. Iyo umuntu abaga yujuje imyaka 21 yabaga abizi neza yuko yemerewe kuba yakora amasezerano yo gushyingirwa. Nta bibazo byari biriho mu nkiko, ahubwo ibibazo byabagaho wenda
bitari ngombwa ko byageze mu rukiko bikiri mu nzego zo hasi ari nayo mpamvu ngira ngo ministre ufite umuryango mushingano yavuze yuko bajyaga bandikira ministeri bayisaba yuko bahabwa ubukure kugira ngo babashe kugira gushyingirana ariko mu nkiko byari bitarahagera ndetse wowe nk'umunyamategeko usanga ari ukubera iki byabaye ngombwa yuko noneho umuntu akawenda yabisaba ku myaka 18 njye nk'umunyamategeko urebye no mu bindi bihugu hari ibihugu byinshi cyane byemera iyo myaka kubera yuko baba bavuga yuko hari mu bijyanye n'imitekerereze hari aho umuntu yego bayageze nubwo ahifuzwa batarahagera nkibaza rero nkavuga nti ngiye nk'umunyamategeko y'ikintu cyashyizwe mu itegeko umushinga amategeko nawe hari ibyo yabanje kureba yuko hari abantu muri icyo cyiciro babyifuza kandi n'uburenganzira bwabo niba rero hari abantu babyifuza umuntu ntago amubuza uburenganzira bwe mu gihe itegeko ribona ko nta kibazo byateza kuko byari kuba bibi iyo tuba dufite amategeko ahana gusambanya umwana uri munsi y'imyaka 18 uno nurangiza unamwemerere gushaka ari munsi y'imyaka 18 aha rero nibaza yuko niba guhera ku myaka 18 itegeko ribyemeye nta kibazo gihari ahubwo bifite uko bizanabikemura ibibazo bimwe byabo bana babaga cyangwa se urwo rubyiruko rwabaga ruvuga ruti ko mfite 19 erega twivuga 18 gusa ashobora no kuba afite 19 kuko ati ko mfite 19 nkaba cyangwa 20 kuki itegeko ridashobora kunyemerera gukora aya masezerano ko nujuje ibisabwa ko nshobora no kuzuza inshingano zo gukomeza amashuri cyangwa se kurera uwo mbyaye kubera icyo umushinga amategeko atagomba kubinyemerera aha rero nkavuga nti nk'umunyamategeko mba numva itegeko ryafunguye kuko ryatekereje no ku bandi bantu b'ikindi cyiciro kandi koko bishobora kubaho yuko nabo babyifuza ariko nkanishimira yuko ntabwo ryarekuye cyane ryavuze ngo mujye mubisaba ese babisaba nde kugeza ubu niba bitarahindutse bazajya babisaba ku rwego rw'akarere kuko murabizi neza ko gahunda iriho ari ukwegereza abaturage serivisi zibagenewe bizajya rero bisabirwa ku rwego rw'akarere hazaba hari umuntu ubishinzwe hari abaterwaga abangavu baterwaga inda zitateguwe ugasanga wenda n'umuteye inda rya tegeko rirazitiye ku buryo wenda batajya no mu murenge gusezerana usanga icyo hari aho bizafasha ko cyagabanuka aha ikibazo cy'abangavu baterwa indi mburagihe buriya kirimo ibintu byinshi harimo baba barasambanijwe ari abana harimo n'ababyaye ariko ababateye inda batemera ko aribo bazibateye ku mpamvu zitandukanye hari n'igihe baba badahari ntabwo navuga ko ibi by'imyaka 18 bizakemura cya kibazo cy'abangavu baterwa indi mburagihe kubera yuko ni ikibazo gikubiyemo ibintu byinshi ariko kugira ngo bagire uburenganzira noneho kugira ngo bagire uburenganzira ku bujuje ibisabwa aho bishobora kuba hari icyo byakemuraho ariko ntabwo navuga ko kiriya kibazo rwose kizakemurwa nuko umushinga amategeko yashyizemo yuko bemerewe gushaka cyane ko harimo na benshi batemera yuko aba yaramuteye inda cyangwa se akanabura arakoze cyane Maitre Louise Mukashema kubitekereza duhaye n'abandi mwese mwatanze ibitekerezo muri iki kiganiro namwe abaduteza amatwi tubararikire ikiganiro cy'ubutaha tuzavuga ku ngingo ivuga kuri gatanya nayo iri muri iri tegeko rishya ry'umuryango Gendi Yves Bucyana mukomeze mugire weekend nziza.